Chita Magic. Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza ubana natwe kuri Chita Magic TV. Nizere ko umerewe neza aho uherere hose udukurikira kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru, kuva ku cyumweru kugera kuwa mbere, ucyumweru kigashira, ukwezi kugashira, umwaka ugashira, imyaka igashira, ukurikira Chita Magic TV. Nibyo agaciro kandi tubashimira mwebwe muzukurikira umunsi ku munsi. Niba utarakanda subscribe bikore none ahangaha kugira ngo dukomeze kubana ubundi bikomeze kugenda fresh. Nitwa Julius Chita, ni njye ubahaye ikaze kuri kamera. Turi kumwe na Anisette Irabaruta, kameramani wacu umunsi ku munsi, ubagezaho amashusho n'amajwi bitambuka kuri Chita Magic TV. Chita Magic. Nizere ko mumerewe neza nkuko natangiye mbibabwira. Turaje muri Magic Talk. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho stories zo ni nyinshi. Kigali yagize weekend irimo inkuru nyinshi, haba mu byamamare, abahanzi, ubukwe bwa Rocky burakomeza buratrendinga, n'abandi. Nyuma ya Nkusi Arthur, nyuma ya Medi, nyuma ya Micho the Best n'abandi batandukanye, tujye kugaruka ku bukwe bw'ibyamamare n'abakobwa babiri bakunzwe muri RBA, by'umwihariko bakoze ubukwe muri weekend yashize, bwari ubukwe ibirori bikomeye cyane. Ariko mbere yuko twinjira neza mu nkuru yabo, hari umukobwa uri mu rukundo rufatika ni umukobwa witwa Uwikeza Pamela. Ni umwe mu bakobwa bitabiriye Miss Rwanda mu mwaka, yarahatanyemo n'abakobwa batandukanye mu mwaka 2019 n'icyenda, barimo Mwiseneza Josiane, harimo Umurungi Sandrine n'abandi batandukanye. Pamela rero uzwi nk'umukunzi wa The Ben, ntagiye gishize hatangajwe urukundo rwabo, ndetse n'igihe The Ben yari akiri i Kigali hatangajwe byinshi ku rukundo rwabo, atangazwa byinshi. Ariko we bwite Pamela yavuze byinshi byibazwaho na benshi mu kiganiro aherutse gukora, ubwo yavugaga ko muri we adateganya gushaka umugabo, ariko uko byagenda kose yifuza ko we azashaka wa mugabo uzamubyarira abana gusa, ariko batabana mu nzu. Witwa Uwikeza Pamela, umukobwa mwiza cyane rwose, iyo muganiriye wumva koko ibyo ari kuvuga bizi neza, ndetse ari ibintu yateguye ndetse afite muri plan, ndetse usanga asubizanya ubwenge. Ni umwe mu bakobwa mu bitabiriye Miss Rwanda, usanga ibyo avuga atari wa mukobwa unyura ku ruhande. Ni ikiganiro Miss Uwikeza Pamela yatanze mu mwaka 2019 ubwo yari kwiyamamariza mu ishyaka ry'ubwiza, ndetse anasobanura abanyarwanda amarushanwa yaragiye mu hanze y'u Rwanda kugira ngo bazamushyigikire bamutore. Muri icyo kiganiro rero cyagaruwe muri mwaka 2021, icyo kiganiro cyateje impaka. Muri icyo gihe rero ubwo yakoranaga ikiganiro n'itangazamakuru, hari kimwe mu biganiro byakozwe rero uyu mukobwa nawe ugatishimiye, bitewe n'uko umunyamakuru wari wakimukoresheje tabanje gushyiramo ibintu byose yavuze, ahubwo ashyiramo ibice. Muri mwaka 2019 amaze amusaba kugisiba, ariko umunyamakuru ntiyamwemerera. Ikiganiro kiragaruka. Icyo kiganiro kuko cyari cyarasibwe, ndetse nticyongera kugaragara, none ubu ngubu kikaba cyagarutse ku yindi sheni ya YouTube, aho uyu mukobwa avuga ko atigeze rwose yishimira iki kiganiro. Ikiganiro akoze nubwo cyateje ikibazo cyateje polemika no muri showbiz nyarwanda, umukobwa avuga ko ari ikiganiro akoze akiri umwana. Umukobwa nawe mwana bizuma abakobwa bajye muri Miss Rwanda bakiri bato, hari byo bagomba kwitondera kugira ngo bigende fresh. No mu gihe kandi umukobwa aherutse kubwira The Ben ko mukunda cyane, ndetse urukundo rwabo rukomeje gukura. Pamela aherutse kubwira The Ben ati I love you The Ben, urukundo mbese hagati yabo bari mu rukundo. Twavuga tuti rero Pamela nibyo niba ikiganiro cyarabaye kiri umwana, cyangwa se niba imitekerereze rufite kera, Imana ishimwe ko wenda wahindutse, cyangwa se niba wicuza ko byabayeho, ni byiza cyane kandi ni ibintu bikomeye. Reka tuve kuri Miss Pamela tujye ku nkuru y'abakobwa. Ubu ngubu ni abadamu kuko bamaze gusezerana imbere y'amategeko y'u Rwanda, ndetse banasezerana imbere y'Imana, bahamya isezerano ryabo imbere y'imiryango. Ngiye kubabwira kuri Umutoni Wase Nadia ndetse na Juliet Tumusime. Chita Magic.
ga Nadia umutoni wase ndetse na Tumusime Juliet ntabwo ari we bakoze ubukwe Nadia umutoniro umwe mu bakobwa bamenyere kuri RB umuhungu wamaze gushinga urugo rwe amenyerewe mu kiganiro waramutse Rwanda ndetse no mu kiganiro amahumbezi akorana na Epa ndungutse n'umukobwa rero wakoze ubukwe na Malik Shafi bamaze igihe bakundana umukobwa rumenyere mu biganiro byo kuri RB ndetse azwi no mu kiganiro kitwa Zoomin akorana na Gerard Mbabazi ndetse n'umukunzi we Malik Shafi bakoze ubukwe nyuma yuko tariki ya 24 Ukuboza 2022 bari bahamije isezerano ryabo imbere y'amategeko y'u Rwanda isezerano ryo kubana ubuziraherezo nk'umugabo n'umugore Malik na Nadia rero bakoze ubukwe bukomeye cyane ubukwe bwishimiwe cyane ubukwe ubona ko yabo umukobwa yaba umusore yaba imiryango yabo yarizihiwe ku maso n'ubukwe nk'uko bigaragara mu mafoto gabere mu karere ka Rubavu mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu hari hateguwe neza cyane kandi hameze nk'agiye kurebera ibirori rwose bidasanzwe nk'uko muri kubibona namwe naba rero abageni bombi ndetse n'imiryango bari bishimiye biteguye kubana no kumugabo n'umugore bo ni Malik ndetse na Nadia ukobwa rwose murabona ko yari yiteguye ibirori muri ayo mafoto rero hari imwe igaragara umunyamakuru Nadia Umutoni ari kwambika impeta umugabo we Malik Shafi mu byishimo byinshi ndetse hari n'iyindi bahagaze rwose ahirengeye barebana akana ko mujisho abinjije kuri Instagram ya Nadia Umutoni Nadia Umutoni rero kuri Instagram ye yashyize amafoto atatu ari kumwe n'umugabo we Malik Shafi bose bagaragaza kumwenyura ndetse n'ibirori byo gusaba no gukwa nabyishyira amafoto yabyo agaragaza ko ari tariki y'urwibutso ibirori byabereyeho usibye amafoto kandi bagaragaza bari ku kiyaga cya Kivu bishimira ibirori Nadia Umutoni ndetse na Malik Shafi bamaze igihe bari mu munyenga w'urukundo nkuko badasiba kubigaragaza umunsi ku munsi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye mu mafoto bagaragaza bombi bishimanye ndetse bari mu bihe byiza ahantu hatandukanye baba basohokanye abo rero ni Nadia Umutoni umudamu ukora kuri RBA navuze umukobwa mumbabarire kuko yamaze kuba ubungubu umudamu kandi navuga ni urugo ruhire n'urugo rushya mutangiye ruzababera urw'ibyishimo kandi ibi birori ntibizashire ntibizaba ibirori byo ku munsi w'ubukwe gusa ahubwo bizabe ibirori bihoraho mbibutse ko rero abangabo bombi bari bakoze ubukwe ku itariki ya 24 Ukuboza mwaka 2022 bikaba bibaye rero nyuma y'amezi 8 basezeranye imbere y'amategeko reka tujye ku wundi mukobwa rero witwa Tumusime Juliet n'umukobwa ukora kuri RBA nawe kandi kuri televiziyo y'u Rwanda mu kiganiro cya RTV Sunday Live akora n'umukobwa witwa Becky Roxy yango shoye ku cyumweru mwarabibonye Becky ari wenyine Julie yari yatangiye ibyishimo by'urugo rwe cyane yuko yari yasezeranye ku munsi wo ku wa gatandatu ku itariki 21 Kanama 2021 byari birori bikomeye cyane kuri John umukunzi we John couple ya JJ byari byishimo rero kuri uyu munyamakuru akaba n'umuhanzi kazi Tumusime Juliet nyuma y'amezi 5 yambitswe impeta y'urukundo kuri ubu akaba yamaze gusezerana imbere y'amategeko n'umukunzi we John Muhereza cyangwa se Muhereza ntabwo nzi neza ukuntu iri zina barisomo muraza kunkosora aya mezi 5 rero mvuga niyo yaciyemo kugira ngo abangaba basezerane imbere y'amategeko y'u Rwanda nyuma yuko John yambitse impeta umukunzi we Juliet ni ibirori byari bikomeye cyane yatumiyemo inshuti ndebe hano yo ku mafoto y'abambariye Juliet harimo uzwi nka Soleil muri filime yitwa Bamenya ndetse wari Marene we ni umuhanzi kazi Diana tuzabaganiriza aba bantu vuba ngaha bari babiri neza cyane kandi bambaye bidasanzwe Juliet n'abakobwa be ubona ko bari bamushyigikiye cyane Soleil ngira ngo umuntu umwe mu bo muri kubona muri aya mafoto ndetse n'abandi
bakobwa. Ubutumwa ndi kubona hafi no witwa Cyuzuzo Jean d'Arc umunyamakuru mumenyereye agira ati congratulations beautiful lady, may God guide your marriage. Iyi ni message ya Cyuzuzo Jean d'Arc. Ni nyuma yuko rero abangaba bombi bari basezeranye ku itariki 26 Gicurasi 2021 n'ibirori byabereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimihurura, niho Juliet na John basezeraniye mu murenge cyangwa se imbere y'amategeko y'u Rwanda. Bagize rero ibihe byiza cyane by'urugo n'ubukwe bwabo. Murabona ko rwose 2021 isize Juliet ndetse na John babaye umugabo. John ndabizi kuri iki kiganiro urugo rwiza nirwo nkwifurije, uri umuntu w'ingenzi kandi uri umujyanama mwiza. Imana izagushoboze kandi mu rugo rwawe byose bizabe umunezero kandi bigende neza. Mu magambo ya Juliet yigeze kuvuga ati burya kuko umugabo wanjye yaza kuba afuha kubera akazi mbamo. Juliet umukozi muri bank no munyamakuru kuri RBA no muhanzi kazi, umugabo wanjye yaza kuba afuha sinzi ko byari kuvamo pe n'uburyo nimereye kubera ko nkunda abantu cyane. Ibyo rero byamuhesheje amanota. Ikindi nuko muri test namuhaye zose yazitwayemo neza cyane kuko yibahirije byose kandi abikorana umutima mwiza mu myaka ine tumaranye. Rero nta kindi namwitura uretse kumukunda cyane kandi nkamutetesha kuko yambereye inkora mutima y'ukuri. Ndasaba Imana kumuha umugisha no kumurinda muri byose kandi zanshoboze kumubera uwo yifuza. Abangaba rero bakoze ibirori ku munsi wa gatandatu tariki ya 21, ni ibirori byari byiza kandi imiryango yishimiye. Abari abakobwa rero ngo bamaze kuba abadamu muri RBA ni nyuma ya Gerard Mbabazi muri ni wakoze ubukwe vuhanga muri uyu mwaka. Twizere ko tugiye kubona ubukwe bwa Epa, twizere ko tugiye kubona ubukwe wenda bwa mwana funzi, ubukwe bwa muna n'abandi bantu muri RBA. Nizere ko namwe mugiye gukurikiraho RBA ikaba hafi yacu nkuko yitwa RBA hafi yawe. Nabo ngabo ni Umutoni wa se Nadia ndetse na Malik Shafi ubukwe bwabo ngira ngo nababwiye mushamake, ndetse na John Muhereza cyangwa Muhereza kabwo nzi neza spelling nziza y'izina rye, ndetse n'ibirori byiza nabonye byari biryoheye ijisho. Nubwo turi mu bihe byo kwirinda COVID-19 biraguye, ariko mwakoze ibirori mwereka Imana n'imiryango ko urukundo rwanyu rushyigikiwe kandi ni nako byagenze. Navuga nti rero muzagire urugo rugwiza mwese. Nadia ibihe byiza kuri wowe, Juliet ibihe byiza, Malik ibihe byiza, John ibihe byiza. Ingi ni Chita Magic TV tubifurije ibihe byiza. Kuri kamera twari kumwe na Aniseti Irabaruta, kandi subscribe ukande kuri like ukande kuri share byo muri comment tubwire uko wabibonye. Iyi ni Chita Magic. Chita Magic.